Amahugurwa y'abayobozi bagize inama y'igihugu y'ishyaka PL yaragamije kubakangurira uruhare rwabo mu ishyirwa mu bikorwa ry'intego z'iterambere rirambye. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi Dr. Uzziel Ndagijimana yabwiye abayitabiriye ko Leta y'u Rwanda yamaze kubaka umusingi n'ubushobozi, imiyoborere myiza ndetse n'ubunararibonye bwaturutse ku ntego z'ikinyagihumbi kandi zagezweho ku gipimo gishimishije. Uwo musingi niwo ashingiraho yemeza ko intego z'iterambere rirambye Sustainable Development Goals SDGs zizagerwaho. Icya mbere muri ziriya ntego 17 harimo izari zisanzwe ziri muri MDGs zakomeje kubera ko ibihugu byinshi bitazigezeho, twebwe twazigezeho uretse ibipimo bizagenda byiyongera. Ni ukuvuga ngo hari kivi twamaze kusa no muri izi ntego nshyashya. Icya kabiri cyagaragaye mu gushyira mu bikorwa ubushobozi bw'inzego z'igihugu bwagize uruhare rukomeye cyane, kandi inzego zirahari kandi ziracyakomeza kubaka ubushobozi. Ikindi ni ubuyobozi bwiza n'imiyoborere myiza mu by'ukuri yadufashije, n'imikoranire n'abaturage n'inzego zose. Ibyo ni uburyo dukoreramo kandi bukomeza kugenda butera intambwe. Abakuriye inzego z'ishyaka PL batangaza ko gushishikazwa no kumenya ibikubiye mu ntego z'iterambere rirambye, kumenya ahagaragaye intege nke n'andi makuru bizatuma babigiramo uruhare rufatika mu guhindura ibintu. Niyo mpamvu nkatwe nk'abayoboke tugomba kumenya ibitaragezweho, ni ukubera izihe mpamvu, uruhare rwacu kugira ngo bigerweho ni uruhe, niki twakora kugira ngo bigerweho, ibyagezweho twakora iki kugira ngo tubisagasire. Tuvuge nko kurandura ubukene, murabona kwihangira umurimo. Tuzagenda dushishikarize abayoboke bacu ndetse naho dutuye aho ngaho mu ikaritsiye kugira ngo babashe kwibumbira mu mashyirahamwe, bagende baguza amafaranga mu mabanki. Ibyo byose bizatuma ubukene buranduka. Perezida w'ishyaka PL Honorable Mukabalisa Donatira avuga ko amahugurwa nk'aya agamije gusangiza amakuru abayoboke b'ishyaka mu gihe hategurwa gahunda z'iterambere nk'icyerekezo 2050 ndetse n'ingamba z'imbaturabukungu icyiciro cya gatatu EDPRS 3. Ibyo rero bikafasha ko abantu bagira amakuru kugira ngo babashe no kugira uruhare mu gutanga n'ibitekerezo muri izo gahunda z'igihugu cyacu tuba twihaye, ariko noneho bumve ko banafite uruhare mu ishyirwa mu bikorwa ry'izi ntego z'iterambere rirambye nk'abanyarwanda bose. Ahagaragaye ibipimo bikiri hasi mu ishyirwa mu bikorwa ry'intego z'iterambere ry'ikinyagihumbi ni nk'aho abaturage bari munsi y'umurongo w'ubukene bagombaga kugera kuri 30%, igihe kikagera igipimo ari 39%. Ahandi ni ukugabanya umubare w'abagore bakora ubuhinzi, aho intego yari ukugera ku gipimo cya 50%, ariko bikarangira igipimo kikiri kuri 27%. Gusa ngo hari icyizere ko ibitaragenze neza muri izi ntego z'iterambere ry'ikinyagihumbi bizagerwaho mu ntego z'iterambere rirambye. John Bicamumpaka, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.